mwiriwe neza ndetse mwaramutse neza mwe mwese mudukurikiye mu bice by'isi bitandukanye tubanje kubashimira umwanya mwaduhaye kujya mukurikirana ikiganiro cyacu ikiganiro cyacu kivuga ku nguzanyo ya Mortgage 105 ni inguzanyo igamije korohereza buri umwe wese wawifuza kugura cyangwa kubaka inzu y'inzozi ze aho Mortgage 105 itandukanyira n'izindi nguzanyo nuko uhabwa ijana ku ijana by'agaciro k'inzu ushaka kubaka ukanarengerezwaho n'andi 5%. Aya 5% tukurengerezaho agufasha mu kwishyura ibijyanye no kubona inguzanyo harimo kwishyura aba expert baba bakoze evaluation y'inzu wifuza kwishyura ubwishingizi no kwishyura andi mafaranga banki ishobora kugusaba. Akarusho ni uguhabwa Visa Credit Card igufasha kuba wagura ibyo wifuza kwimukana muri ya nzu yawe. Abenshi harimo abibaza ese banki yatekereje gute kuri ino nguzanyo ya Mortgage 105. Iyi nguzanyo mu by'ukuri yari igamije korohereza buri umwe wese no gukuraho imbogamizi abakiriya bagiye bahura nazo basaba inguzanyo mu mabanki ajyanye no kubaka cyangwa se kugura inzu z'inzozi zabo. Ubushakashatsi bugaragaza ko 54% y'abatuye umujyi wa Kigali ari abantu binjiza amafaranga ari hagati y'amadolari 38 na amadolari 25,000 aribyo ibihumbi hafi 38 n'ibihumbi 25,000 buri kwezi by'amanyarwanda. Hanyuma 21% bakinjiza amafaranga ari hagati y'amadolari 25,000 n'amadolari 678 aribyo ibihumbi 25,000 na 678 by'amanyarwanda buri kwezi. Nka banki twaratekereje dusanga abantu benshi bari muri uru rugero bahura n'imbogamizi mu gusaba inguzanyo aho banki zisaba 20% cyangwa 30% agomba kuba yarizigamiye mbere y'uko ahabwa inguzanyo. Nka banki twaratekereje dusanga iyi nguzanyo yacu ya Mortgage 105 igomba kuzakoraho zino mbogamizi abakiriya bagiye bahura nazo mu gusaba inguzanyo cyangwa mu guhabwa inguzanyo. Aho kugira ngo umuntu yishyure ubukode ashobora guhitamo inzu y'inzozi ze agafashwa na banki mu kwishyura ya nzu. Urugero nk'umuntu winjiza amafaranga 300,000 buri kwezi aba yemerewe kuba yadepansa 50% ya ya mafaranga mu gihe ari gusaba inguzanyo. Ino nguzanyo ni inguzanyo umuntu yishyura mu gihe cy'imyaka kigeze kuri 20. Twasanze byarorohereje abakiriya benshi baje batugana kubaha igihe kirekire mu kuba bakwishyura inguzanyo zabo. Akarusho ni uko ukeneye no kwishyura mbere y'igihe wabonye amafaranga, banki irakorohereza ikagufasha mu buryo bworoshye bwo kwita wagabanya inguzanyo yawe n'aya mafaranga winjije nta kiguzi runaka unaciwe. Hari uwakwibaza ati se inguzanyo ihabwa abande, ninde uyemerewe? Ni inguzanyo ihabwa abanyamushahara cyangwa se abantu bakorera ibigo runaka n'abikorera ku giti cyabo. Icyo banki yibandaho ni uko amafaranga umuntu yinjiza buri kwezi banki yemera ko 50% y'amafaranga wa muntu yinjiza ari yazamufasha mu kwishyura inguzanyo ye. Hari nibyo twagiye tubona ko harimo abifuza kugura cyangwa kubaka nk'inshuti cyangwa nka groupe cyangwa nk'umuryango, banki nawe yarabatekerejeho. Icyo tubafasha ni uko tureba amafaranga buri umwe yinjiza ku giti cye ikamugenera ayo ashobora kwishyura mu myaka runaka bitewe n'ubushobozi wa muntu afite. Icyo nifuza ko mwazirikana ku nguzanyo ya Mortgage 105 nuko byoroshye kuba wabasha kubona inguzanyo yawe. Ntibisaba ko wizigamira kugira ngo banki igufashe kubaka cyangwa se kugura inzu y'inzozi zawe. Nutekereza gutangira urugendo rwo kubaka cyangwa se kugura inzu, NCBA Bank niwe mufatanyabikorwa wawe wagufasha mu buryo bworoshye mu kubasha kubaka cyangwa se kugura inzu y'inzozi zawe. Wadusanga Kigali Heights Branch na Downtown. Wadusanga nanone muri Kayonza na Nyabugogo. Niba wafashe urugendo rwo gusaba inguzanyo uzaze utugana, dufite abajyanama bazagufasha muri procedure yose
bakakorohereza urugendo rwo gusaba iyi nguzanyo twababwiye inguzanyo yacu ifata iminsi ine kwa wamaze kubona igisubizo giturutse kuri bank iyo wamaze gutanga ibisabwa byose na bank turabizi ko gufata icyemezo cyo kugura cyangwa se kubaka inzu y'inzozi zawe atari icyemezo cyoroshye gufata turahari wazutugana tukakugira inama mu byo uzaba ukeneye byose tugagufasha muri urugendo dufite email twese duhuriraho abakora ino service yo gutanga iyi nguzanyo ariyo mortgage105loan@ncbagroup.com nuzutugana tuzakugira inama muri uru rugendo go for it.